Ifandwa TV Factory 1 Duamagana TV. Nyuma yo kubaha ikaze turabashimira ko mwifatanyije natwe, mwifatanyije n'urubyiruko rwacu. Ni igikorwa kidasanzwe kubera ko ubuyobozi bwamanutse bukegera abaturage ku rwego rw'imidugudu n'akagari. Mumfashe twongere tubashimire. Ubukangurambaga rero buradufasha gutanga ubutumwa kuri urubyiruko, bwaba ari ukurwanya inda zidateganyijwe nk'uko babiririmbye. Hari ibyo twikururira muri make, hari n'ibyo duhura nabyo tutabyikururira, ariko hari n'ibyo twihamagarira. Icya mbere nko kunywa ibiyobyabwenge, tumva ntawe bidushishikariza kenshi nitwe tubyizanamo. Gutwita inda zitateganijwe narwo ni uruhare rwacu. Icyo dusaba urubyiruko ni ukubikosora. Ntitwabikosora, ababikosora bakomeye mu mashyi turebe. Bansabye gutanga ikiganiro ku buzima bw'imyororokere, ariko mu by'ukuri ubuzima bw'imyororokere butangira umuntu avutse akiri uruhinja, akiri mutoya, buri gihe yatangiye kubaho, n'ubuzima bw'imyororokere buba bwatangiye kubaho, sibyo? Ego. Iyo rero umuntu avutse, uko agenda akura, ibice by'umubiri birahinduka. Icyo nicyo tuzi. Uko bihinduka no mu mitekerereze bigenda bihinduka. Abasabwa rero kugirwa inama, kumuba hafi, kugira ngo ibyamubayeho atabifata nk'ibidasanzwe, ahubwo abifate nk'ubuzima nyine bugenda buhinduka, akura, ariko bimuganisha nawe kuzatanga umusaruro ku gihugu. Si nshaka kubyinjiramo cyane kuko nta bunararibonye bunini mbifutemo, ariko icyo tuzi cyo ni uko iyo umuntu ageze mu gihe cy'ubwangavu, abasore bakaba ari ingimbi, icyo gihe kugira ngo abaturage bacu bishime, bidagadure, babyine kandi bibegereye batabishize ku murenge. Niyo mpamvu mubona uyu munsi turi hano, ejo tuzaba turi kuri stade ya Nziki. Abiyo ngiyo nabo bazabyina baririmbe. Ibyo rero ni uburyo akarere kacu dukwiriye kugashima, kegera abaturage, kakegera urubyiruko, impano zanyu mukazigaragaza, kakabaha n'ibihembo. Ibyo byose nagira ngo mumfashe dushimire umuyobozi w'akarere wungirije kuko ari uhagarariye akarere muri aka kanya. Tubashimire cyane kubw'ibikorwa bikomeye bari kudukorera. Ubukangurambaga kandi ni umwanya mwiza wo gutangamo ubutumwa bugamije kwirinda no gukumira virusi itera SIDA, ahanini yandurira mu mibonano mpuzabitsina idakingiye. Ni ubukangurambaga abagabo bakangurirwa kujya kwisaramuza. Ni umwanya mwiza dukangurira abantu kwibumbira mu matsinda yo kwiteza imbere n'amakoperative. Ubushize nziga umwaka washize hari koperative yanyu yatewe inkunga. Muri uyu mwaka hari koperative ebyiri twasuye, nabwo twamaze kuzitanga muzahabwa inkunga. Icyantangaje ni uko imwe muri zo ariyo muri aka kagari hano bahinga ikawa hano hepfo. Narabasuye hano, hari abahari koko guru barahari? Narabasuye. Abo ngabo nabo muri koperative icumi twafashe mu karere nabo barimo, twarabatanze kandi baje no ku rutonde rw'abemerewe inkunga. Ubwo rero ibyo ni ibintu dukwiriye gushishikariza n'urundi rubyiruko ruri hano ndetse n'abakuze. Iyo tubara urubyiruko tubara 60% by'abagize itsinda, 60% by'abagize koperative, hanyuma abakuze namwe mukwiriye gufatanya n'aba n'urubyiruko, ahubwo mukabyaza umusaruro amahirwe yagenewe urubyiruko namwe akabageraho. Ikindi ni uko dukangurira abantu kurinda no kurwanya ibiyobyabwenge tukabikumira. Abantu bakwiriye kumva yuko ibiyobyabwenge bituma bakora ibyaha, bagasambana, bagafata ku ngufu, bagasambanya abana, bakiba, bagakubita, bakanakomeretsa, bikabaviramo gufungwa burundu ugata umuryango wawe. Ibiyobyabwenge bitera amakimbirane mu rugo, abana bagata ishuri, abana bakiba, abana bakaba inzererezi. Uwo rero ni umusanzu turi gusaba
ntago ibyo byakogwa nanjye ntibyakogwa na karere gusa ahubwo ni umusanzu w'ababyeyi ni umusanzu urubyiruko twese dufatanyije hamwe twabigwanya tukabikumira muri ubu bukangurambaga kandi buzakomeza muzagenda mwumva message zitandukanye bazabaganiriza no ku kamaro ka siporo abaturage bacu bakwiriye gukora siporo siporo ni ubuzima umukecuru nkuri yari kubyina iminsi yo kubahewe kwe iriyongera iriyongera bakwiriye rero kumenya akamaro ka siporo umunsi wahoze ngo siporo mukazenguruka kino kibuga si ngombwa ko siporo ikorerwa ku murenge wa Nzige gusa n'ahandi wanyu mwayikora abakuze n'abatoya mufatanyije mukagira ubudahangarwa siporo yongera ubudahangarwa bw'umubiri muri ibi biganiro kandi muzabona mu ibiganiro bijyanye n'umuco n'amateka kuko hari gahunda yindi igiye gutangizwe y'intore mu biruhuko bamuhanze nanyegere ho gatoya twumva ukuntu Nzige zatwara igikombe muhe mikoro adusubiriremo bavuge ko tuvuge ko ari imena mukoma amashyi tuyumve imena Tuvuge ko ari imena Imena y'urugamba ndabahizi tuvuge ko ari imena Imena y'urugamba ndatirwa bahizi tuvuge ko ari imena Urakoze cyane Eh nawe azatwara igikombe. Abanya kuba abayobozi mu byubahiro byanyu bitandukanye muri hano abaturage bo muri uyu murenge wa Nzige cyane cyane muri aka kagari ka Rugarama ndagira ngo mbashimire cyane ko mwitabiriye ubu bukangurambaga cyane cyane nshimira ababyeyi baje kwifatanya n'abana nshimire urubyiruko rwahageze nshimire inama y'igihugu y'urubyiruko ku karere ku murenge n'urwaka kagari kuko biragaragara ko babiteguye ariyo mpamvu muri hano mumfashe tubaha amashya abo bantu bose mvuze ntago rero ngiye gufata umwanya munini iby'ingenzi umuhuzabikorwa w'inama y'igihugu y'urubyiruko yabivuze uhatagera ikibihungabanya ubuzima bwacu rero ni agaciro kacu tugomba kubungabunga ubuzima bwacu waba uri muto waba uri urubyiruko waba uri umubyeyi uti gute umutoya akwiye kubungabunga ubuzima bwe yirinda kujya mu bintu bihungabanya ubuzima ashobora kwirinda kujya ahantu nijoro ashobora kwirinda gukubaganya ibyo abonye byose ashobora kwirinda guta ishuri akamenya ko ubuzima bwe bukwiye kuba bubungwabungwa ku ishuri n'umurezi mu rugo n'umubyeyi mu muryango mugari bukabungabungwa n'umuryango mugari kuko uyu muryango wose aha turi hari ababyeyi ku rubyiruko rero biba bitangiye gukomera nk'uko babibabwiye umubiri uba watangiye guhinduka hari ibintu bimwe yumva bimworoheye urubyiruko buriya ruri hano rwumva n'iyi modoka rwayishyira nko ku mutwe bikemera ariko umuntu ungana nkanjye aba yamaze kubona ko imodoka iturusha iki ibiro tutayishyira ku mutwe ariko umuntu w'urubyiruko aba yumva byakomeye rwose urubyiruko rero rukwiye kwibuka ko ubuzima bwabo ariko gaciro kabo babubungabunga mu magambo make uko urubyiruko rukwiye kubungabunga ubuzima umuhanzi yabiririmbye abambanjirije babivuze icyo akwiye kubungabunga nk'ubuzima bwe cyane cyane ni ukwirinda ibiyobyabwenge murumva iryo jambo icyo rivuga kuyobya iki ubwo muri make ntibyisobanura ariko atari ibintu umuntu yagakwiye gushyira mu mubiri we kandi hano birahari ntihabe inzoga z'inkorano ibyuma birahari dunda ubwonko mwe muyita ngo iki muyita dunda ubwonko hari n'abayita yewe muntu yayobe uwo ari we
biriya ni ibintu byica ubuzima bw'umuntu. Ejo bundi dutangira ubukangurambaga bwo kugira umudugudu utarangwamo icyaha, nahagurukije abantu babiri bafite imyaka imwe. Umwe wasinze warangiye, n'undi utanywa n'inzoga rwose cyangwa se unywera inyota. Tubahagaritse abantu barabihakana pe kuyo myaka batayinganya. N'ubu ibi bintu tubikoze takwe nuko amasaha yagiye, nzagaruka mbikwereka. Nshirangaho umubyeyi w'imyaka 30 w'umudamu wasinze unywa dunda ubwonko, n'umubyeyi utanywa ibiyobyabwenge w'imyaka 30, umwubona afite nka 20 ndoko banafite nk'ijana. Nimuhura no mu muhanda n'umusore agenda akora 8 niko bawita, kandi afite imbaraga ariko undi akagenda yemye. Ibyo mwirinda ikintu cyitwa ibiyobyabwenge. Hari ibindi dukwiye kwirinda. Dukwiye kwirinda ubusambanyi. Hari igihe tuvuga inda ziterwa abangavu ariko tukibuka ko batazitera. Intore abangavu nibo bitera inda, akenshi baziterwa nabo bangana. Nibyo byinshi bihari. Ni ukuvuga ngo dukwiye kubyirinda twese. Abasore bakabyirinda n'inkumi zikabyirinda. Kuko utatwaye inda y'imburagihe, hariho n'igihe arwariramo n'iki? Indwara zikomoka ku mibonano mpuzabitsina itagize gute? Idakingiye. Bahoze bababwira ibyo kwisiramura, naho si ku buntu. Ikigo nderabuzima gisiramura abantu ku buntu. Ibyo nabyo biba ari ukwirinda indwara. Ariko ikintu cyitwa ubusambanyi ntago ari iby'abana b'u Rwanda, ntago ari umuco w'abanyarwanda. Ni ibintu byo kwirinda dushyize. Mujya mwumva urunana? Hari abantu bigeze bumva wa mu runana umuntu yitwa yaratewe inda nande? Ubu bari hehe? Mutesa ari he? Yarwaye iki? Yarabyaye? Umwana ariho? Ayo si amasomo, si amahano. Ayo ni amahano. Aho yazungurutse hose byaranze, birangira n'umwana we yitabye Imana. Yamubyaye igihe kitageze. Yaratewe inda n'umuntu bangana. Ibyo si ibyo kwirinda? Rubyiruko rero, niturebere kuri urwo rugero, twirinde ubusambanyi, twirinde inda zitateganyijwe, twirinde ibiyobyabwenge. Kuko barabanzaga bakanywa ibintu by'ibiyobyabwenge bagahita bajya mu mibonano mpuzabitsina idakingiye, birangira kuriya. Ni ingero rero zo kwitaho, tukamenya uko dukwiye kubyirinda. Iki gihugu gikeneye abana beza bari mu murongo, abana biga. Intore, igihugu gikeneye urubyiruko rwiga, igihugu gikeneye urubyiruko rwiteza imbere, igihugu gikeneye urubyiruko rwihangira imirimo, igihugu gikeneye ababyeyi baboneza urubyaro, igihugu gikeneye abana. None se sibyo tukabyara abo dushoboye? Igihugu gikeneye imiryango itarangwamo amaki, kuko iyo haje amakimbirane naho usanga abana batangiye kwigenga bakazahura na bya bibazo. Dusubire mu runana, ntidufite umuryango ubana mu makimbirane, ibintu bikomeye. Wande nande? Umwe ntiyagudutse ukuboko kubera iki? Ntidufite n'umuryango ubanye neza, waratangiye ari abakene, wabaneje n'urubyaro. Wande mushombe nande? Bafite abana bangahe? Mwihe amashyi iyo mbishobora ngo mbagurire. Biriya ntimukajye mubyumva ngo mugende, ujye ubyumva wirebura uko bigiye kukubera iki isomo. Ariko kwa Gitefano bafite n'abana bavanye mu zindi ngo, kwa Bushombe bameze gutya bari ku murongo. Dufashe abana bacu, uru rubyiruko ni twebwe bareberaho. Intore, intore ntiganya, intore sinange binyobere, intore sinange binyobere, aho intore ni nkore neza bandebereho, umuryango ni nkore neza bandebereho, abana banjye bandebereho, abaturanyi bandebereho, tugire umuryango ushoboye kandi, umuryango ushoboye kandi, tujyanemo aho
Ndagira ngo rero nabafashe umwanya rwose nsoreze hano mbabwire ko ubukangurambaga bugomba kudusigira urubyiruko ruzima rutishora mu busambanyi rutanywa inzoga z'inkorano n'ibiyobya bwenge rufite isuku mu rubyiruko ruri rugarama ubu wakina umupira nk'uwo aba basore badukiniye wanyweye suruduwire ntago bishoboka kandi hari abandi basore banga n'ubu barimo kumangamanga batabasha kwiruka iminota 30 twirinde rero twirinde cyane tugira isuku tugira umutekano twiteze imbere tugira umuryango mwiza urubyiruko rwiza twirinde abana batishuri mwigeze mujya kwa padiri muzi zakirazira cyo kwa padiri yego mwize gati gisimo reka nsoreze kwa padiri mwanze kugira urubyiruko rumwe ibiyobyabwenge kwa padiri niko basubiza iyo banze bavuga ngo turabyanze iyo babyemeye bavuga ngo iki mwemeye kugira urugo ruzira amakimbirane mwemeye kugira abana bajya mu ishuri mwanze kunywa ibiyobyabwenge na satani tujyanemo murakoze cyane amashyi menshi cyane ku muyobozi w'akarere w'ubugenge Yeah.
Ifandwa TV, Factory Wanduwa Magana TV.